Uru ni urugendo rw'umuryango wari ugiye muri America, from Rwanda to America. Kubera green card, umuryango w'abantu batanu. Wari ugiye muri America kubera green card. Uru ni urugendo rwabo kuva mu Rwanda berekeza America kuri Diva Rotary green card. We kurikirana none urugendo nawe amatsiko akwice. Ubishyiremo imbaraga kandi utarambiwe. Birakunda, birashoboka, ntabwo ari ibintu by'amakabya nkuru, na makuru ari reality. Kandi ku muntu byizera akabikora akabishyiraho umutima, one day birakunda. One day birakunda rwose, nugira ikibazo. Hano bari barimo barinjira mu kibuga cy'indege bagiye muri checking. Checking irarangira, abahari abapolisi, hari imbwa zishinzwe gusaka ibikapo. Hano abantu bose ni itegeko bagomba kuva mu modoka bagashyira ibikapo byabo ku ruhande, imbwa zikabicekinga, then n'imodoka bakayicekinga. Bitwara nk'iminota 10 cyangwa 5 biterwa n'abantu wahasanze. Iyo ari abantu benshi nyine urumva nawe uri ku murongo uratinda. Nyuma ya checking muva mu modoka, mujya mu modoka mukakomeza mu kibuga cy'indege mw'imbere mugashaka parking. Mwamara gushaka parking mwe mufite bagage mugomba gufata akagare ko gushyiraho bagage zanyu, muba mwapimye ibiro ntarengwa mukagasunika mukagenda. Ubwo nyine niko iminota ibishira iyo ugomeje gutindamo hano mu kibuga cy'indege kubera parking irishyurwa. Ubwo mucunguzi ubujye umwete ababaherekeje mukabasezeraho, mugeze nyine imbere hari ahantu temerewe kurenga, turaza kuhabona. Hano imbere gatoya hari ahantu utemerewe kurenga iyo uri ugiye kujya mu rugendo. Ubwo nyine ufite urugendo niwe ufata bagage ziwe agakomeza baka kugeza mu kibuga cy'indege, naho haberamo checking, bakamucekinga ibisabwa, passport, visa, bla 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 n'ibindi byinshi agomba kubanza kuba yujuje. Ubwo isaha y'indege yiwe abayizi, n'indege bw'ubwoko bw'indege bari bugendemo nabwo ababuzi, then agategereza go flying. Hano nago barinjira mu kibuga cy'indege, urareba nk'uko nari nabikubwiye bari gusezera naho. Hano nago ugomba kuharenga ubundi bari gusezera naho. Amarira ni menshi cyane, urumva gusiga abantu bawe mwari mumaranye imyaka hafi 20, urabona harimo inkumi, abamama bakuru, urumva bari amarira menshi cyane. Ubwo nyine hano binjiye mu kibuga cy'indege mo imbere bakorerwa ibindi bisabwa, gucekinga amapasiporo, viza n'ibiki byose. Then aha ngaho urabona ko bari bari kuri ya tapi izamuka, ya mayesikariye azamuka. Hano bari bari kuri ya mayesikariye azamuka, abantu benshi bageraho bakumva bashatse kuruka. Then nyuma ukajya gutegereza indege yawe wicaye ku gatebe ugakora waiting iminota mike, nyine wahageze kare, ubikora vuba kandi witonze nta gihunga. Mu kibuga cy'indege ni hanini cyane cyane, akeshi abantu benshi ntibarageramo mu imbere tuno dutebe twa waiting bitegereje fly. Then indege yamara kuza ukagenda. Hano n'ahandi hantu wagera guhurira n'ibikapo byawe, rekare gusinja agakapo gatoya uba ufite mu ntoki uba wemerewe kwinjirana mu ndege. Ubwo bagaje zawe ni wongera kuzibona, uzibona ugeze ku kibuga cy'indege. Baragenda nyine hari abashinzwe gupakinga bagaje bagashyiraho amatiketi kugira ngo n'amazina yawe kugira ngo utaza kubura bagaje zawe. Ubundi ibindi ubikurikiranira
ukibuga cy'indege aho wageze niho wongera guhura n'ibikapo byawe. Rero hano bari gucekinga passport zabo, then berekeje ku ndege agende mu ndege nyine. Urareba hano ku ruhande hari amabisi, niba uyabonye simbizi, abari mu kibuga cy'indege mw'imbere ashobora kukuvana ahantu hamwe indege yashobora kuba iri kure, ukaba wakwifashisha zino bisi ziri hano zikakujyana. Hano bari kwinjira mu ndege, bagiye kuzamuka bagende berekeze USA. Abari amateka akomeye cyane, harabwo ari ubwa mbere uba winjiye mu ndege, bari ibintu bikomeye cyane kuzamuka ujya mu ndege ukicaramo ukavuga ngo ubu ngubu ngiye gutangira ubuzima bwanjye bushya mu kindi gihugu gishya cy'isezerano. Kuri benshi bajya bakita ngo ni igihugu cy'isezerano, ubundi ukagenda ugashaka amafaranga ariko ukibuka kuzagaruka iwanyu iwabo wa mbeho, ukahateza imbere abavandimwe ishuti bose, ukabafasha kuko Imana nabo yagize ite yaguhinduriye ubuzima. Hano niba byumvikana neza ku muntu wagiye mu ndege bwa mbere, urabyumva nawe. Agasereri kabari keshi, abashaka kuruka iyo indege zamutse bwa mbere biba ari ibintu bikomeye cyane. Hano rero barimo barirya agaserifi, umuryango w'abantu batanu wose urazamutse muri Amerika. Hano rero barimo bara reba ibyo mu ndege uko bimeze. Urabona umukobwa uri hano hagati, wiwe byamucanze, yatangiye no gushaka kuruka yitega agasereri ngo katari keshi. Gusa biba ari ibyishimo ku muryango, biba ari ibintu bitoroshye cyane. Ariko nyine kubwo Imana n'umugisha birakunda. Rero nawe sincika intege, komeza ugerageze green card yawe, utrying amahirwe. Bano I'm sure ko ntago ari bwa mbere bari babikoze, bari babimaze igihe kinini babikora, ariko one day umunsi wawe uragera Imana ikaguhitamo mu bantu bagomba kugenda muri Amerika, ukagenda nta gucika intege. Wowe gusa komeza utrying amahirwe yawe, green card results zirasohoka vuba cyane mu kwa gatanu, ziraba zasohotse. Ku muntu wibagiwe code yiwe wandikira inbox niba narakwaplyingiye, ubundi tukabikurikirana neza cyane. Mu kwa 10 kuno mwaka turatangira kongera kuzuza green card. Wowe gusa ubike nimero yanjye kandi utuze mu mutima wawe wuzuze ibisabwa. Ntago biri gukenera passport muri ino myaka ibiri ishize, na passport iri gukenerwa uri applyinga na passport. Icyo usabwa nzabibamenyesha, uzanyandikire nidutangira kuza green card. Ubundi bonne chance, uru ni urugendo rw'abakiriya bajya USA. Ubwo rero nawe nahawe no kugerageza amahirwe yawe, Imana ibahe umugisha. Ubwo turi kumwe mu kwa gatano ducekinga green card result. Ndabakunda.